Ndabaza ni gute nisanze aha hantu, ni gute Niyo Bosco arongora ndangaha nasamye, nirirwa nipfundikiye muri iri shuka? Niyo Bosco se wamushobora wowe? Uriya mwana ko ari ikimasa. Uriya Niyo Bosco ngo aratikura ntibatikure. Urabona yari Niyo kwegukana uriya Bosco ngo mukobwa gute? afite zizi, ngo ameze nk'ikimata. Ngaho nyumvira. Ih, Nga mukeneye. Rero hari ikintu mutazi ku bantu bafite ubumuga. Iyo Imana yakwimye organe imwe, izindi usanga zikora cyane. Ariko muta, ubwo ibyo bintu byari ngombwa? Ni ukuri, niko bimeze, n'abantu usanga ehe. Buriya ngo yagiye kwa muganga bamusaba kwambara impeta, aravuga ati: "Ntayo nzambara." Cyane rwose, uriya mukobwa ngo niyo mpamvu ahengamye ku bamuzi. Nyamuneka, nk'ubu abyumvise naca hehe? Iyo mvuze Ntabwo ari ibintu byo. ngo dufata, baravuga ngo ngira isebanya. None niyo makuru ari imihanda, niyo makuru ngo Niyo Bosco wagira ngo urumva ngo arakihumura, ngo apfa gukacira gutya ngo pa. Urumva bro, mu makuta. Yo. Ngo Niyo Bosco yikoreye intiritiri papa. Mama, mama. Papa. Abantu bazi Niyo Bosco barirahira, barirahira, ni ikindi kindi. Mwese baramurungurutse. Si bisaba kurunguruka, baza Didimani wajyaga kumusura. Imvugo kagira nziza. inkuru. Ese wa mugani wasanga amakuru yaratanzwe na wa muhungu umwoza? Ndi kukubwira, njyewe barandahiye. Ubundi abantu, abahanzi dufite bacu ni ibitangaza. Ngo aka gacumindiramo ntirurangiza kandi. Ako se ngaho Sankara kavuga ngo bakomeze bambaze njyewe na Niyo Bosco. Ese Sanka, wa mugani wayaduhaye neza mutama. Njye Dore ko Niyo Sinzi Sanka impamvu ndi kuba twagaruka ku kiganiro cy'amabuno. Niyo Bosco Yo. njyewe muzi Imodoka ari ndayitwara umuntu iri muri ntabwo muri mashariki. Iyi modoka. Murantora iyi modoka nyitware simbura yandi y'umuhondo. Ntabwo watsi harya habaye biki? Eh? None se Bari gutwara bashingiye abakinnyi ba ku cyo filime. baginga? Eh? Bashingiye ku cyo bafata intuza n'abakinnyi b'amafilime harya? Eh, abakinnyi ba movie. Imana, ariko amaze iminsi ari gukina filime neza, hari izo ngwaho kuri YouTube. Nanjye Uyu nguyu nawe ndamukunda. nta kintu ata. Yewe, genda ugerageze, wasanga ari impano yawe. Muta. Ugerageze gushaka impano yawe, wasanga uyibonye. Muhore mwumve, muhore mwumve. Bahore bumva igisaswe uzi ibintu bijyanye n'ingingo. Ngaho Ariko nyine. ahari umenya ntashobora. Ingingo kandi. Ubu Yumva. Kabano kutigeze uvuga ngo Kabano Imana yamwimye umusatsi mu burugingo, ariko ukavuga uriya. Yegora. Ariko Nawe ibintu yabwiye. biramutunga sense. Kabano afite ubumuga ku mutwe. Gatwakare kabiri. Ntabwo mvuze mu mutwe indani, mvuze inyuma ku mutwe. Umusatsi Hariya warayi hasi. Hari Ni umuntu Kabano, amagambo mvuga nayo Okay, Mutamba Sanka. yambwiye. Sadakwiyanga Hari umuntu nk'umuntu uzi Kabano, amagambo kubireba. nayo Mutamba Okay, yambwiye. nta kibazo, Mutamba nk'umuntu uzi yarambwiye ngo kubireba. Kabano yamugaye ku mutwe, ariko ngo hasi ngo afite ngo irende. Okay, nta kibazo. Amugarura ururimi. Umva rero Sankara, nanjye nk'umuntu uzi kubireba, Imana yakwimye ruriya rugingo twahoze tuvuga, iguha ijwi aho rwagiye hajya urujwi. Uretse gato, uravuze ngo Sankara afite akadubu Sankara. Siyavuze se ko nzi kubireba ubwo? Urumva. Namurangije. Mutamba ngo yabanje kwaka akazi ko koza umuntu, ageze yaravuga ati: "Hano nasenye." Arewe Mutamba ahagaze neza, nta makuru ufite. Mureke sha. Mutamba None se yozaga araziritse. Niyo Bosco? Ibyo nawe ubivuze. Mbona ntuzi. Erega buriya Ahubwo buriya Franco buriya Karame. impamvu Mutamba avuga ngo mfite akantu gato, Ibyo mbivugiye he? Buriya ikiyiko cyagenewe kujya mu kiyiko, ntabwo cyagenewe gukoraga muri pisine. Oya, ahubwo Nakubwiye ko ikiyiko ufite cyagenewe ijwi. kujya ku Urumva? isahani. Urumva aratakaba. Ufite rero wasanga ijwi. Mutamba Ntabwo kijya wasanga mu Mutamba cyobo. araza akayiko kanjye gakoresha muri pisine. Ikiyiko cyawe kijya mu itasi. Ntabwo kijya muri Yego, pisine. no mu kanwa, no mu kanwa. No mu kanwa sante. None Akantu ko icyo mu uvuga rero, kanwa Mutamba afite ntabwo urusoro woroshye. n'isafuriya. Ngo no mu kanwa. N'ubundi urase Sanka. Ubundi nta mwana w'imyaka 5 uzi ko habaho igitiyo, aba azi ko aba azi ko Muta. utuntu twose ari utuyiko. Hari ikiyiko Umva hano. kinini. Ariko Banditse Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. Mwarakoze, sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye bakanga mukayarya, ahubwo mukayasubira kayaba mu itsinda. Yarangije mwana w'abera. Umudamu ku buryo yafurobiza ku kantu karansetsa. Iyo uzi ko bwa mbere Akanyuma nkumvise. yarakavuze. Ni ubwa mbere ukumvishe? Irahira. Ii. Yarakavuze na perezida araseka ati: "Njyewe umwana w'umutwa." Kamaze n'igihe kinini ahubwo Amaze niyo mpamvu ari Amaze kinini gucuranga cyane. umuntu. Ariko Cyane. ubanza ngo ariko muyobozi ngo ubanza nashonje. Oya, twari Ariko aha bashonje. oya, yananiwe kuvuga ngo iziye igihe. Uretse gato. Yananiwe kuvuga ijambo iziye igihe. Bizigiye. Igihe igihe, ariko hari ntashonje. Kubera kuvugishwa. Banditse Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. Mwarakoze. Umva rero ahantu hansekeje kurusha ahandi. Sinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. Ariko rero wa mugani nyeberwa impamvu ndi mugufi, uyu mudamu dushobora kuba dufitanye isano. Uretse. Ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasubiramo umutsinzi. Yarangije mwana w'abera. Hari igihe mba ndi muri Perezida Noel. advocacy, urumva nanjye natangiye buhoro, ngahita ntangira nkapana, nkaguruka. Ugahita ugahita utatamuka. Kababa, kababa. Karame. Uwo muntu yabwiraga perezida ko yari amazi amafaranga y'icyuzi. Ntabwo ari perezida. Ni umunyamakuru, ahubwo yari kumutuma ngo Ni abwire kwa kundi baza perezida bagakoresha ibiganiro randomly baguye ku bantu. Ariko urumva ni ibiganiro bibiri bahuje. Oya. Ariko cyari ikiganiro kimwe. Akaboro karansekeje, ariko se ni gute uyu nguyu Ah, umugore ureba bo nabi? Rimwe yashimiraga perezida, ahubwo bazihuje ari ebyiri, niyo y'umunyamakuru. Reka da. Wapi, Yararaje. byari ahantu hamwe. Urabona Ni kumwe nyine umuntu wese abanza agasasira ibintu agiye kuvuga. Oya, umva sanka, abaturage iyo babonye umunyamakuru baba bumva nyine ko babonye Reka umuyobozi uwo ari we wese. reka tugasesengura ariko. Direct kwa perezida. Mureke tugasesengure twumve, reka tukumve. Iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje, nyakubahwa Paul Kagame. None se Urumva bamuhaye umwanya kuri radiyo. Bamuhaye umwanya kuri radiyo, nibyo. Iyi radiyo Noneho we iziye atayera ubutumwa perezida. Izigiye. Leta yohereza None ubutumwa se uretse perezida gato kuba bwihuse. radiyo iziye igihe no kuba ahari nashonje bihuriye? Ureka twumve. Nyine ko yari Yananiwe kuvuga kuvuga ngo nabi. iziye igihe. Ariko hari ntashonje, nyakubahwa Paul Kagame. Yaravuze Iziye igihe. Banditse Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. Mwarakoze, sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye bakanga mukayarya, ahubwo mukayasubiramo umutsinzi. Uravuga ariko arashimira, agenda atomboka, zigenda Wagira ngo zisota. avukana na Sebutimberi. Ukuntu noneho bimufata akavuga Reka ati abantu "Mubabere uravuga banjye kubundi." atuje. Birangira atomboka. Aca akanya zigahita zisota. Wagira ngo ni mushiki wa Ukuntu Godfather. atangira polite nyine agaragaraza ko yarenganye, urumva. Uvuze, utanze urugero rwiza, akabara afite icyo afana na Godfather. Godfather ni uvuga atuje, mu kanya kagira ngo ibishorobwa birahagurutse. We hari igihe uri kubwira abantu Arahurutuka. rwose, ubundi uri kuba polite gusa. Ahuruduka. Uyu mutwa n'umuntu nawe yaravuze ati afite "Ubwo gato, ubwoba. ubundi abahamba bro, ureke wumve ukuntu ahita azamuka." Izigiye igihe, ariko hari ntashonje, nyakubahwa Paul Kagame. Muyobozi mwese muri kumwe, banditse Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. Mwarakoze, sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasubiramo umutsinzi. Ucuruza ku mufungo. Uzamuca umugongo. Gatatu ku munsi. Mu cyumweru. Sha muta, ufite n'imbaraga. Umugabo ushaka kuzamusha disque y'umugongo. Gatatu Ye mu baba we. cyumweru. Ari ako gatatu kaba ari ako rwose. Ariko ku munsi, ese gatatu ku munsi ni byinshi? Ureba abantu bose bari bacecetse batangiye kugenda bagaruka. Erega abantu bari hano benshi ntimwubatse, mureke abubatse bababwire ibyo abubatse. Nese ubundi muravuga iki? Twubatse inzu se nka ziriya za Ntabwo John? nubatse, njye manutse babe bajya inama. Ujya umanuka ujya he? Umaho niwo Ese bizanye. ndubatse? None Ibyo kuko umuntu gukora Bizanye filime bisaba z'abubatse. Urabibona. Tubwire ijana ku rata. ijana. Tubwire. Aha. Umva. Ibyo Samusoni umubiri aragarutse. ugusabye. Atsindwa n'Imana. Mutamba. Tubwire. Bakubajije. Umva, muganga yakoze. Bakubajije ngo ibyo umubiri ugusabye urabibona 100%? Njyewe mbibona. Gatatu ku munsi. Yaga man. Mbana Reka nacyo. mbevanyeho kamera. Mbana nacyo. Muta, uri ikimara, uri ikimara muta. Rero avanyeho kamera. Sha muta, nta no gufata imiti. Eh? Nta no gufata imiti. Mutambaye nk'ibyumviro umusabye ngo arabibona 100%. Gatatu ku munsi sha. Yego, Cyakoze gatatu. impamvu nari nawe ahubwo bwiza ubukura. Ngo nimunyumve. Beduze uzibona ku bwinshi. Abana biteje pe. Muta. Imana ibandinde. Gatatu. Muta, najyaga nanga gutanga nimero zawe. Ngo nyumvire. Ndabona Kasigaye. ntabwo Uzitanga yibereho. None ko Oya. tujya N'ubundi kandi gutabariza. ibyo umubiri umusaba bibona 100%. Momo Ndaba nanga ayigomba iziye. kubyimba. Basha si ukorata aye ngo. Kanzitange muta, kanzitambaze. Ugiye kumera nimero nde sanga? Reka ntacyo, arayihanuza. Inde? Ni ukujya areba status zawe, nta kindi. Basha. Imana ibandinde, ndabiyamye twaganiraga. Status arazireba, yaziguriye interineti ngo bazipositinge. Suko kabano wowe. Nyine azajya ashyira kuri MoMo, azajya ashyira kuri MoMo aya mega azirebe. Aya zirebe nibyo. Ase mu Rwanda umuntu yafungura OnlyFans igakora, like nko mu gace? Sha bashobora kutabyemera. Ngira ngo. Ako se byavuzwe babyanga se, kereka wabifungura wenda bakazabifunga nyuma. Wabanje kuyarya. Aya mbere bayakuyemo. Ndashaka kuzajya kuri Tinder nkareba abantu nzi bose nkaseka nkatembaga. Ariko njye akwaza kujya ariko uziko niba ujya kuri Tinder nka sinshyiraho ifoto, sinjyeho n'amazina yanjye, ubundi nkajya Ase nirirwa umuntu ashobora ndi gutesha abantu kuyifungura umutwe. adakoresheje amazina ye na nimero ye n'ibiki bigakunda? Nimero ye sinzi kuko ntabwo ndafunguraho konti, ariko buriya nka Sankara yatubwira, ashobora kuba abizi cyane. Sanka, watubwiye uko Tinder ikora? Mbaye aho cyangwa nzi ko ari dating app. None wasanze ari iki? Wasanze Nabwo nayumviye hano kuri TikTok. Nayumviye hano kuri TikTok, urumva ko ari ahantu abantu bajya gutereta. Nkura nk'ibyo ngibyo wa Ugaseka mukobwa abantu nyine kuko utegura. ubigomye nk'aho tuziranye cyane. Wowe uwakubona Nyine nayimenya witonze hano mu kuri kabari TikTok. yagira ngo uri umuntu uwabona dore Mu kabari se uyu nguyu. umbonye ryari mu kabari, usibye ko Mu twajyanyeyo kabari rimwe kera? yitonze atarimo no kunywa inzoga, wagira ngo ni umuntu ya baba. Ariko usanga ngo waretse inzoga kuko biri sérieux. Mbakubwire mutamu. Wakirara. Mutamu, bigeze kuva genizine tujya Green Lounge na Kabano na Didimani kera. Umva, mfata icupa ry'amazi, Kabano ategereza igihe nakira Mützig cyangwa whisky. Araheba. Ndaheba. Paka bukeye. Yanze no gufata n'akarahuri ngo yisukire, akajya abona Black Label Noneho bari bayicuracuranwa. Sha izo yanyweye bari zirahagije. batwakirije Black Label. Buriya rero ntugire Paka ngo mu gitondo sinakunyujije nibereka n'iki. icupa ry'amazi. Bakaba Ariko rero uko umukobwa yacagaho wari warwaye urukeba. Aha ubundi hari n'imbaraga zisigaye. Wandaya we, noneho ikibazo rero n'ibikobwa bibi. Kaba buretse kaba kankubaze. Ari jye N'ibikobwa nawe bibi twari turi kuri yarabirebaga. table imwe, sibyo? N'ibikobwa bibi Umva, twari yarabirebaga. twari kuri table imwe. Ari jye nawe, ninde bahoberaga cyane? Oya, Kabano se Nyine kamuhoberaga. Bampoberaga babarebaga ko Kuko amaboko nkabona. yari yarushye. Akabano kabanda gufollowinga, follow me back, akaba kuri telefone agafollowinga kaba, "I want your number." None agira None se aramwe gutanga abandamukaga isitari. bose amabuno yabo wayarebagaho iki? Uburyo BBL yakoze ese? Aretse Ubundi mbere kutanywaga gusinda inzoga n'amaso wanywaga ahume. amazi. Ikindi kibazo, kutanywaga inzoga Erega wanywaga amazi, inshuro wagiye kuri toilette wazibaraga? Wowe ugiye kuri toilette? Ariko amazi Ntabwo atuma nigeze umuntu ajya njyayo. kuri toilette. Icupa rimwe Nta nubwo naryo nigeze atarimo gisekeje. ari kurikozamo Ni ururimi. icupa rimwe, oya. Umva nkubwire, njye Sankara wanywa ni amacupa ikiraya. atatu, atanu Ntabyemera. y'amazi. Sanka, nta tanu wanyoye na rimwe, ntaryo wamaze. Nanyweye icupa rimwe ry'Inyange. Ntaryo wamaze, nagukoreye. Didimani abonye Comptabilité. bigeze saa 11 aramwe, "Sanka, urazi hano wowe ndabona ntabivamo," ati "Ducomoke." Kabano tuwamusiga gutyo. Uko Kabano asigara mwacomotse wenyine. Mwabibonye. Kabano Jyenyine wumva se yarashagawe. Ese Jyenyine mama ndaroga. Kabano yarashagawe. Didimani yagiye. Mutamba we, erega ntukabone utankunda mugira ngo abandi ntibankunda. Ndagukunda chéri wanjye, babawe kabo koko ntugiye kumbeshya. Hano Kabano ubwana Ubwo ntugiye bwarazaga None kugerageza njyewe nawe. kutansamuza. Babahereze Koko bazane indi Black Label. Njyewe Abantu ubu ntushaka kutansamuza. kunteranya na koko yumva ko ntamukundira umwana. None njye kutansamuza. Ngaho da. Niko Ratamuta. njyewe umuheha wanjye Akana urazimye. kanyuza gutwara mu ruhara, Akabana tubazane indi Black Label. Ntega. Namba. Neza kaba. Karame. Ubwo koko sinaba ngiye kuharenganira. None kuko utansamuza se niko kurengana? Ese nagusa we umuntu asamuza Uzaba utamusabye utamusabye abigukorere. Si uko. Utamusabye. Warasabye ubura iki? Inshuro zose nakubonaga ko nakubonaga ufite bodyguard, urumva nakora iki? Bamvuna amaguru. Ngomba kujya competition. None se wari uzi yuko ari ugupfa kuza nk'uwinjira muri salon? Ariko rero nawe Kabano, umva, ntugacunge umuntu ari kumwe na bodyguard nawe ari ujya kumureba. Ariko si ikigo kimuvugira Kabano. cyane. Kabano. Ibiki? Uzi Kabano usanka Kabano yarasaze, araza umva akaguha amacompliment uri kumwe n'umugabo wawe, umugabo wawe agasigara yitekereza. Barata mutamba ni ikiyobyabwenge, ntabwo wamureba ngo uceceke, ubwenge bukora neza. Yaraje Umva kiba akambwira, "Oh, kisekeje. uri cyiza kumana, wambaye neza, urasa neza." Umugabo ati Noneho mutamba afite skin, niba yisiga iki? Kabano azi Ariko- kuntera imitoma kuri TikTok. Barayigusiga mutamba? Inye ye. Harya ni iki? Tsindwa n'Uwiteka. Kaba twajya ngo twicaye nko muri salon, niba gutunga nk'ibintu tubisanze nko kuri YouTube wakumira. Reka reka, ntabyo bashyiraho, bazibeshye. Bigize icyaha. Abahungu b'inaha ntabwo bazwi. Franco sinari nzi ko azi kuganira. Uti kame Kabano arakunditse, ariko hagati aho bagukunde nibankunde rata. Ako Nibankunde. Shebuja aragusabiye. Nimunkunde sha, mundebe munkunde. Aramusabiye pe. Hari Abonye umukecuru bikwiye. hari umukecuru Ndabikwiye. hari umukecuru uri sérieuse yajyaga asabira umuhungu we ngo wampereye umwana mama gatoya kandi. N'umukecuru tumenyane. Ngo wampereye umwana, ngo ni ukuri, ariko kandi noneho akabivuga ukagira ngo ari guseka, akaza akaguha amata, agahita abasigana muri salon akigendera, ngo ariko ngo ibintu agusabye ubyibuke. Wow. Ngo Uwo mukecuru ubizirikane. se wampaye nimero ze tukamenyana? Umva, ndaza kumuguha ko dusubiye ari isanzwe. Nzajya musura koko. Atuye he? Umva. Sawa, ntushobotse. Samusu. Ntamusura Ahubwo ntashobotse. nibaza nk'ubu umuntu aragenda kandi na Kadija yagiye kugenda ari uko bigenza agatuza, ariko hari akaganiro gahita kamukurura. Agahita avuga nk'akantu. Hari ibintu by'ingenzi biba bibonetse. Nanone umva, Godfather ari he? Icyo nababwira ni uko biryoshye. Ubona yasinziriye. Mbona pirata amakuru. Bon appétit sawa. Obrigado, urakoze. Ni ubugari, ariko wari ufite agasosi usonga ubugari. Oya. Niba atari ubugari se ubwo ni iki? Ni amagi ko biri ubu. Kuri iri zuba biragoye ko warya ubugari. Hari 34. Nahe. Wahita usinzira. Ni direct. Mba niba ntabateye inkuru ndamaze. Sha, wagize ukwezi gihagije kabisa. Ubundi Sankara niwe waburaga ngo tujye mu myororokere, dore none nawe aragiye. Ntukwibagize. Simbibagize ibyo mukecuru usanga. Atuye. Atuye mu Rugando. Papa. Yewe we, aba n'ahantu hafi heza. Ariko disi Mwese ushobora kuba isaze twazajyanye kumusura. Ati ntiwibagirwe. Tuzajyane. Ati ntiwibagirwe icyo Kandi Ubwo azahita no tuzajyane, buretse kunsabira. gato, ubwo tuzajyane. Tuzajyane nyine kunsabire. Amata nzayizanira. Ni ukuri. Tuzajyana Rubanda kunsabira mushirika umutamba we. n'ibijyanye. Nyogokuru yajyaga avuga ngo umugore ni uwuzuye mu buriri. Basi. Kaba wowe wikundira utumaneke shahu, ntago wanyitera. Ariko se reka nkubwire, kuba umuntu akunda salade bimubuza ko yarya no kuri burushete. Yego ye. Nese njye bakubwiye ko ndi deseri banyikuza ari uko ibyo bakunda byarangiye. Erega deseri ni iryoha. Ntabwo ni umuhete. Ni ukuri. Deseri ni iryoha. Umuntu arayikuza. Nta n'isoni. Anko muhe nimero zanjye sha. Umva nava ku kazi kabisa ndazimuha. Ajye. Ni ukuri. Anko niwe uzi agaciro kacu, wowe uri aho uri bumaneke. Se nawe kunanutse. Ndaza no kumukwereka kuri cya Ubundi kiganiro ariko abantu gukora kuri YouTube. Afite ikiganiro ariko gukora kuri YouTube. Wowe icyo wakoze ndumva narakiguyeho. Ubundi abantu bananutse bakunda abagore babyibushye. Wowe rero industry yaragiye iti kwica mu mutwe. Njye ntago nanutse rego, uko ngana siko ngana. Njyewe ntabwo bavuga ego Umucyo. ego Yesu muzima. Kristo we. Njye si uko navugaga. Nta nubwo kunanuka navugaga kunanuka kuriya. Navugaga nyine guhorota ku mubiri kuko abantu Ntago bose mporose. Urahorose. Ntago mporose. Uzi ko hari abantu bajya banyitiranya na Muyoboke. Mu muhanda bagahamagara ngo Muyobo. Ntabwo ariko ubu urabona Kaba. afite inda nk'iya Muyoboke karame. Ndakiyamye. Ni ukuri. None se Ntabwo rero njyewe Oya. ntabwo mporose. Gusa uko ungana byo si ko ungana pe. Byo byashoboka. Yego yego yego. Aho nyine. Uko kwari ugutebya. Nanjye nuko natebyaga. Aha. Ibintu bitungurana kenshi ni izo ngano zombi. Kandi Samusure yigeze kuvuga kera ngo kuri gushira mu biganiro twatebyaga. Yego yego. Aho ndi se wo kabyara we. Badarushye pe. Uzi ko nabyukiye kuri ino live. Ubundi iyo ndi bugome mbibona kare. Ubwa mbere niriweho. Ni ubwa mbere ubundi twajyaga turaraho Samusi tugakesha baza akabara. Mana Mu yanjye. gitondo twageza mu gitondo twagiyeyo nka saa moya za nijoro. Tukageza ejo undi munsi. Ariko baduhaye ibigifuti, baduhaga amagifuti atuma tudasinzira. Waba ugiye gusinzira ukumva nk'intare ngo waa. Intare nini. Ariko menya intare zarashize mu ishyamba. Ntazashizemo agacwa. Kare kasuku bamuhaye ka baby lion, tuvuze induru. Uyu munsi nta ntare yatanze. Uribuka ko kaba nibuka ko twari tugeze igihe twari tuvuga ngo twa baby lion tuvugana, ushaka turajwigira. Tuzakidushaka. None mwabuze n'intagarasorye. Baguha umutima ukavuga ngo oh. Ibihe birahita koko. Ariko rero hari abagiye bazijuruguta. Nese wowe na Samusure atajuruguse do. Ajuruguse kabisa. Nuko bimeze kabisa. Ibyo nzatubikira. Ntasinzira. Godfather yasinziriye kandi igihe ngiye kubacika. Uramenye. Turajyana. None. Mbabarira. Wamuhamagaye se Ntabwo akaza akayikupa sha musiga hano pe. Turamubwira ko wagiye ku musozi we wa gatatu. Muhamagare numva ahantu ari. Hamagara umukangure. Mbega izuba! Hano umuntu ababira. Aba. Kandi umuntu aba avuye mu mbeho nanone ubwo. Se uziko bafite kirima nk'iyo mu Burayi? Kabisa. Uretse Niba se tubaho. abandi ko amazu yabo aba yubatse mu buryo nta kibazo bagira, baba bafitemo ama AC, ibiki, ibishyushya, ayishyushya n'ikonja, mwebwe namwe ni uko nibura. Nubwo n'udafite AC iyo ngiyo, aba afite ventilateur basi akapfa gucomeka. Ubundi Agafana. hari umwihariko waho kubera ubushyuhe, iyo utetse ibiryo ntubimare bihita bipfa. Eba. Nta rugo rutagira firigo nubwo yaba ari umukene. Niwo mwihariko bagira nubwo yaba akennye gute, firigo aba ayifite. Kugira ngo bitangirika. Nihanashyuha cyane yakonjesha n'amazi. Bivuze ngo akabona ntagiye. Undi si ubu si twe twiriwe tuyoboye hano? Umunsi wose ni uko Na wa mbona. Na wa wundi wavuze ngo mumbabarire ntimumanure ndi mu kazi. Dore nguwo hasi aho ngaho. Ariko nabonye hari ibintu wari wateguye gukora ukabyukira kuri ibi bintu, ubwo biba birangiye. Ikiyobyabwenge papa, nta nubwo umenya n'ukuntu amasaha yagiye. Ari kwera ndi kurwana n'igufwa. Mbaye kamuhamagare Godfather aze akore live, sibyo? Jimmy. Ibi mbayeho urabibonye. Yo Godfather. Thank you, big man. Thank you so much. Divine, thank you. Leah, thank you. Esther, thank you. Mwende Kavunderi, God bless you, big man. Thank you so much. Abantu mwese mwakoze ibitangaza. Mwah. Abagabo mwese ndabahobereye. Mama Pasteur, wa mama w'umupasiteri bamwita Mama Lucy. Imana izi matematike ndakurahiye. Ko barambaze. Bro bantwa Umva umva. Gaera, Umva. Gaera, Umva. thank you love. Umva nkubwire nyine akantu gatoya. Baransinze bantwaye rayo ni yanjye. Buriya ikipe yari iteguye. Bo bagutsinze babiteguye nyine, biyangaje mu mukino, kandi wowe waje uri fair nyine, nta bantu ufite. Bahise bahura. Wahego dusanze ngo ari jama jama baratinye, kuki bantinyeza? I know. Okay, abantu bakomeje kumbaza inkuru y'u Burundi, reka nyibahe mu magambo nkuko nayihawe n'i Burundi. Musome ngiyi inkuru, uriya munyamakuru wagiye i Burundi bakamufata, warwanyaga leta y'abadede. Ndebera ngaya amakuru, ubwo ngira ngo murayabona. Nimusome amakuru mfite arenze aya ngaya naba ngiye kubabeshya. Amakuru nabashije kubona ni ayo ngayo, nimwisomere. Ahangaha harimo details z'uburyo yisanze ari i Burundi agafungwa. Wa mutipe ntuze wakoraga mu Rwanda. Ya, wakoreraga mu Rwanda wo mu Burundi. So ngaya amakuru. Ya, uriya musaza baramuhohoteye kabisa. Ntabwo bamuhohoteye, yari Oya, ahubwo njye uko nabyumvishe yakuruwe n'umushuti. Umushuti ngo wari uturutse ahantu ngo w'umutekinisiye mu Burundi, araza amwigiraho inshuti nyine, aza mu Rwanda. Amaze kugera mu Rwanda, Ramir aramujyana mu Burundi nyine, arangira yisanze mu Burundi atazi ibyo uko byagenze, kandi ari we wamucumbikiye. Njye niko nabyumvishe, ariko reka mve mu bugoryi nsome. Ha. Ya, uwo muntu ngo yari avuye no muri za Mozambique, niko genda byumvishe pe. Bimaze iminsi, ibyo ni inkuru twamenye, turababara abantu bose. So mwabibonye rero, ngayo nguko. Yihangane, yihangane, kandi bamufungiye ahantu habi cyane. Ntibisanzwe. Iby'i Burundi ni ibyo, urumva. Hari ikindi twarenzaho aha ngaha? Oya, uraceceka, uraceceka ukavuga. Hari ikindi twarenzaho, abanyarwanda? Uraceceka ukareba icyo ibijyanye n'imitekano n'ibiturika. Inkuru murayisomeye? Ya. Njyewe ndaba ndaha ngaha kubakubita ikintu bita inkuru, azironga namenye ko inkuru iriho. Bimaze n'iminsi. Ngira ngo murabibona. Bamaze kubigira abantu bose babirebe, ino nkuru iri serious guys. Noneho batangiye kujya bahamagara abantu bo mu Rwanda bari baziranye nawe ngo basapotinge bakoresheje ya nimero yiwe, bamusapotinge, bagahamagara n'abandi bari bazanye muri Amerika ngo bamusapotinge, no muri Canada, ya ahantu hose. Kandi we already yararangije gufungwa. Ya musaza bagiye kumuhohotera kabisa, kuko anashaje, arakuze. Ndabona rero ari ayo nguyu nguko. Iyi nkuru katuyivanemo. Abakobwa bato mumeze muti ibintu bya politiki ntabwo nakabaye bibazanamo. Ibyo ni ibintu biremereye n'iby'abantu. Reka tuve i Burundi gatoya. That's like two Galaxy and one money gun. Yeah, one money gun. Yeah, if I'm going to give Or like wheel diving. Huh? Diving wheel. Yeah.